Reka mbashimire nanone inshuti zacu mudukunda aho mwaba muherereye hose mu mpande zitandukanye z'isi yacu cyane cyane abari hano mu karere k'ibiyaga bigari, ubwo ndavuga ibihugu bigize umuryango wa yase. Rwose turabasuhuje tubahaye ikaze. Ni ubusesenguzi bwimbitse bw'ibiba bivugwa muri politike nk'ibisanzwe, tukaba tugarutse kugira ngo twongere turebere hamwe ibiba biri kubera hano mu karere k'ibiyaga bigari, cyane cyane intambara ihanganishije umutwe wa 23 ndetse na koalisiyo ya FARDC nk'uko dukunze kubigarukaho. Ikiriho ni uko ku mbuga nkoranyambaga n'ubundi Tereza Kayikwamba Wagner yongeye kuba yarikoroza. Uyu nguyu ni minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Niba mubyibuka neza, ari ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2025, ubwo yari kumwe n'uyu nguyu minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane w'u Rwanda, ni ambasaderi Olivier Nduhungirehe, hariya i Washington DC, bari mu gusinya amasezerano agomba guhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo y'umutekano, cyangwa se wenda kugarura amahoro hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo ngibyo murabyibuka. Uyu mugore rero akaba yongeye kuvuga ko, cyangwa se yongeye gushinja, cyangwa se yongeye kwibasira u Rwanda, avuga ko ari rwo rurimo kwica abantu hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ari rwo rurimo guhungabanya umutekano hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abantu bamaze gupfa benshi bose baragerekwa ku Rwanda ngo nirwo rwabivuganye. Ni mu gihe ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2025, niba mubyibuka neza twabibagejeho cyangwa se twarabiganiriye, uyu nguyu yitwa minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu, ni Jackman Shabani wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yavuze ko hari abantu benshi bishwe n'ingabo z'u Rwanda n'ibindi byinshi cyane yagiye agereka ku ngabo z'u Rwanda RDF, avuga ko bafashe abagore n'abakobwa bagera ku 124 ku ngufu, n'abandi bantu benshi cyane bagiye bicwa. Iyo mibare yose twarayivuze, twayigarutseho. Ibyo ngibyo nabyo tugiye kuba tubigarukaho mu kanya, tubihuze turebe, tuvuge tutese kuki aba bantu bari gufata ibintu bakabihuza cyangwa se bagakomeza kugereka ku Rwanda. Ariko ubwo ngubwo wenda ntarajya kure na Perezida Felix Tshisekedi, ngira ngo murabyibuka no mu minsi yashize baherutse gutangaza ko bari mu myiteguro ubwo batozaga ziriya ngabo zigera, abo bakaba bemerewe amadolari 500 kugira ngo bazaze ku rugamba, baze kurwanya M23. Ikindi, mu biganiro byacu byatambutse twabagejejeho ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yamaze gusinyana amasezerano n'abacancuro bo muri Colombia bitwa Blackwater, bayobowe n'uyu nguyu witwa Eric. Hanyuma n'ibindi byinshi cyane byagiye bibaho. Ibyo byose birakwereka ko ibiganiro byabaye i Doha muri Qatar, twavuga ngo ubwo ngubwo byamaze gupfa ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2025, kuko ni ukutagura ibirindiro ndetse no kurambika intwaro. Ayo masezerano y'Doha muri Qatar agizwemo uruhare n'uyu nguyu Emile wa Qatar. Kugeza saha izi ngizi hari andi masezerano yasinywe, nari maze kubabwira i Washington DC kwa 25 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2025. Kugeza ubu rero ibi byose ni ibimenyetso bikwereka ko ari amasezerano dutegereje imbere azasinyirwa hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri White House, bari imbere ya Perezida Donald Trump. Ubwo ni Felix Tshisekedi ndetse na Perezida Paul Kagame, ndetse n'uyu nguyu Emile wa Qatar nawe azaba hari, nk'uko byagiye bikomeza gutangazwa nk'umuhuza. Ariko akavuga ati, nubwo bwose ndi umuhuza muri iki kibazo cy'u Rwanda na Kongo, ntabwo bivuze ko abandi nabo bareka guhuza cyangwa se bareka ibiganiro. Ati bazakomeze, hanyuma nanjye nabyinjiyemo kugira ngo twese dufatanye turebe ko twashaka igisubizo cy'umutekano muke uri kubera hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nakunyuriraga muri makeya, ubu ngubu mu kanya tugiye kuza tubirebere hamwe, turebe tuvuge tuti ese ibi ngibi byaba biri guterwa n'iki? Kuba aya masezerano yose, cyangwa se wenda iyi nzira yose turimo, cyangwa se wenda Amerika kuba yaraje ikinjira muri ibi ngibi byose, igira ngo irebe ko hari ikibazo cyajya uruhande rumwe, ariko ugasanga ubuyobozi cyangwa se ubutegetsi bwa Kinshasa bwo ntibubyumva. Ni mu gihe umutwe wa 23 ukomeje imikwabo hano za Goma, by'umwihariko ukaba ukomeje kugenda ukora imikwabo mu bice bigiye bitandukanye. Bakaba bamaze gufatwa n'ubundi ari benshi, ni benshi. Harimo FDLR,
ibyo ngibyo turaza kuba tubigarukaho mu kanya nabyo tubirebere hamwe. Ikindi ndaza kuba nkubwira ni uko hano mu Rwanda nk'uko byagiye bikomeza kugenda bitangazwa, hakaba hamaze kugera interinete ya 5G cyangwa se igisekuru cya gatanu, tubishyize mu kinyarwanda cyangwa se tugenekereje mu kinyarwanda. Bikaba bivugwa ko iyi 5G iri kuboneka ahantu hagera kuri habiri honyine. Icyo usabwa ni iki? Ni ugukomeza kubana nanjye kugira ngo uze kumva aho hantu hari kuboneka iyo 5G yamaze kugera hano mu Rwanda bwa mbere, igisekuru cya gatanu cya interinete. Abantu bari basanzwe bakoresha abenshi naho wajya hose mu ofisi bakoresha 4G, igisekuru cya kane. Ubu ngubu rero igisekuru cya gatanu kikaba cyamaze kugera hano mu Rwanda, kikaba kiri gukoreshwa ahantu habiri honyine, ngo ni interinete iri ku muvuduko wikubye kabiri wa 4G cyangwa se w'igisekuru cya kane. Mu kanya ndaje mbe mbigarukaho tubirebere hamwe. Hanyuma ikindi ndaza kuba nkubwira ni uko imirwano ikomeye yongeye kuba hagati y'ingabo z'Abarundi ndetse na FRN. Ni ibitero byagabwe cyangwa se nko byagiye bikomeza kugenda bigarukwaho. Ni ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2025, ndetse no ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2025, ku itariki 3 n'itariki 4 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2025. Bamaze iminsi rero nabo bari gucagagurana, niko navuga, cyangwa se bari gusubiranamo. Ni mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye cyangwa se General Neva yakundaga kuvuga ko iyi ntambara ari y'akarere kose, yarangiza agafata zino ngabo akazijyana hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, agahabwa amadolari ngo zijye kwigizayo umutwe wa 23 cyangwa se guhungabanya umutekano w'akarere muri rusange. Niba mubyibuka neza, igeze kuba yayobora umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, ntabwo byari byemerewe kujyana ingabo hariya mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko we aca ruhinga rwa nyuma azoherezayo. Iryo ni ikosa yakoze. N'izi ngabo nazo zirwanya ubutegetsi bw'u Rwanda yagiye aziha inzira. Ibyo nabyo turabigarukaho. None kugeza saa hizi ngizi abari bafatanyije n'ingabo z'igihugu z'u Burundi cyangwa se Perezida Neva yimitse, nibo bari kumuhinduka, nibo bari kugira gutya bakarasana. Ni mu gihe binavugwa ko kandi n'ubundi yimitse ingabo za FDLR zasize zikoze amahano hano mu Rwanda, zishe abatutsi benshi hano mu Rwanda, ingabo za Habyarimana cyangwa se XFR. Abo nabo arabacumbikiye. Nibo baguze imodoka zihenze hariya mu Burundi, nibo baguze inzu zihenze hariya mu Burundi, nibo baba mu bibanza bikomeye cyane, nibo bafite amazu y'ubucuruzi akomeye, nibo bamurinda. Ibyo byose turaza kuba tubigarukaho, hanyuma nkakumenyesha ko cyangwa se nkongera nkakwibutsa ko FRN ikorana na MRCD ya Paul Rusesabagina, wigeze kurekurwa na Perezida Paul Kagame amuhaye imbabazi, murabyibuka ubwo yari afungiwe hano mu Rwanda. Ikindi turaza kuba tugarukaho dusimbukiye mu myidagaduro gatoya, uyu yitwa Sengabo Jean Bosco, akaba yaramenyekanye nka Fata ku Mavuta. Uyu nguyu ni umunyamakuru ukomeye cyane wakunda gukora ibiganiro by'ubusesenguzi, cyane cyane bigaruka ku myidagaduro, cyane cyane ku bahanzi bagiye batandukanye, nk'uko mu byo aregwa yashamiranyije abahanzi barimo nka The Ben na Meddy n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye, nk'uko byagiye bikomeza kugenda bivugwa muri ubwo busesenguzi bwe yakoraga. Uyu mugabo rero akaba yaratawe muri yombi ku itariki ya 18 Ukwakira ni mu mwaka wa 2024. Hanyuma rero yaje gufungwa cyangwa se nk'uko byatangajwe na Murangira Bitseri uhagarariye RIB. Kugeza ubu ngubu rero uyu mugabo yagiye yitaba urukiko mu bihe bigiye bitandukanye hara rwa Kacyiru. Kugeza uyu munsi rero tuvugana ni ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2025, uyu mugabo n'ubundi yitabye urukiko. Ese urukiko rwaba rwamuhanishije iki? Ese byaba bimeze bite cyangwa se yireguye gute? Gusa ikiriho cyo nuko yireguye ahakana ibyaha byose bamurega. Kuki abihakana? Hanyuma urukiko rwo rwanzuye iki? Icyo usabwa rero muri aka kanya nuko wankandira kuri subscribe cyangwa se abakoresha ururimi rw'igifaransa ni s'abonner, hanyuma tugakomeza kubana, comment
na sheya zanyu rwose zirakenewe muri biganiro byacu, tukajya dukomeza kubana umuryango mugari wacu wagutse, bizarushaho kuba byiza. Hanyuma ngiye turi kumwe tujye kubana n'Emmanuel. Natinze rero nk'uko biri gukomeza kugenda bivugwa hano muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Uyu nguyu ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, ni Teresa Kayikwamba Wagner. Yongeye kurikoroza ku mbuga nkoranyambaga, cyangwa se yongeye kuvuga ashinja u Rwanda kuba rurimo gukora ibyaha hano muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo, avuga ko rurimo kwica abantu, avuga ko ruri gufata abagore ku ngufu, avuga ko rugenda runyoroza cyangwa se rwica rusorongo abantu bahara ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyangwa se n'ibisasu ngo bagenda batera mu bice bigiye bitandukanye. U Rwanda ari rwo rurimo kubikora. Nari nabigarutseho ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2025. Uyu mugabo yitwa Jackman Shaban, ni Minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yigeze kuvuga ko hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibikorwa remezo byose biri kuhakorerwa. Murabona uriya muhanda wa Sake Masisi uri kubakwa n'ihuriro AFC M23. Uyu muhanda ukaba waratangijwe ku mugaragaro na guverineri w'intara y'Amajyaruguru, ni Bahati Musanga Erasto. Ibyo ngibyo murabyibuka twabibagijeho cyangwa se twabiganiriyeho. Uyu mugabo rero akaba yaravuze ko iyi mihanda bagiye kubaka ari nyuma y'uko barwanya intambara y'amasasu. Intambara y'amasasu aho igeze ubu ngubu ikaba isa n'iyacogoye. Bakaba bavuga bati none ikindi tugiye gukurikizaho ni urugamba rwo kubaka ibikorwa remezo, ni urugamba rwo kugenda dukumakuma abangaba bose bagenda bashaka guhungabanya umutekano w'igihugu cyacu, cyangwa se mu birindiro M23 iyoboye. Abo barimo FDL, Wazalendo, Mayimayi n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye, cyangwa se iriya coalition ya FARDC. Kugeza ubu ngubu abari gusakwa biracyakomeje, imikwabo iracyakomeje, bari gufatanwa ibikoresho bya gisirikare cyangwa se imbunda n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye. Bagasaba abaturage kubaha amakuru, bakabaha amahoro. Muduha amakuru tubahe amahoro, mudutungire agatoki aho umwanzi ari, hanyuma tuze dutware ibyo bikoresho gutya na gutya, tubahe amahoro. Uyu rero Minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu ni Jackman Shaban yigeze kuvuga ko hariya muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo abantu bari gufatwa ku ngufu b'abagore ari abasirikari b'u Rwanda ngo bari kubikora hamwe na M23. Yavuze Reza Rume Rwandeze Prisi M23. Niba mubyibuka neza twabibagejeho, twabiganiriyeho. Bagenda batanga imibare bavuga ngo aba naba ngo nibo bafashwe, ngo abasore ngo bagera kuri 35 ngo baragiye ngo bajyanwa mu gisirikare hariya ngo za Nyiragongo ngo ku gahato, kandi ngo batarageza ku myaka yo kwinjira mu gisirikare, n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye. Abishwe Rusorongo, abagiye bicwa bakayica Rubozo. Ni byinshi cyane byabayeho, cyangwa se ni byinshi cyane byavuzwe bivugwa n'uyu mugabo Jackman Shaban. Anavuga ko kampani yitwa Delta 2 Construction SAR iri kubaka hariya iriya mihanda muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo, ngo ari kampani ya hano mu Rwanda. Bafite neza amakuru ko ariyo mu Rwanda. Icyo gihe niba mubyibuka bikaba byarateje impaka hano ku mbuga nkoranyambaga, abantu bavuga bati aba bagabo babaye iki hano muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo, abayobozi bafite ikihe kibazo? Nyuma yaho rero ikintu cyaje kuba bavuga ko ngo abagore bafashwe ku ngufu ari 124, abishwe ni 308, hanyuma abishwe Rubozo ni 315, hanyuma abasore ngo binjijwe mu gisirikare ku gahato cyangwa se ibikorwa by'ubugizi bwa nabi n'ibindi za Nyiragongo ni 35. Nira kampani nakubwiye ishinjwa kuba ari y'u Rwanda ngo iri kubaka imihanda hano muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Akandi wenda ndaza kongeraho,
abantu hano muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo iyo ugiye kureba usanga ibintu byose bagira gutya bakabitwerera u Rwanda. Niba ubyibuka neza mu minsi yabanje ishaka PPRD rya Joseph Kabila rifatirwa cyangwa se Joseph Kabila yamburwa ubudahangarwa ubwo yavuga ko agiye gutaha mu gihugu cye cyamubyaye, murabyibuka tubiganira ibyo twabiganiro sinshaka kubisubiramo. Bamushinjaga gukorana n'u Rwanda, bamushinjaga kuba igikoresho cy'u Rwanda ku buryo yashoboraga no kuba yanabizira. Umugabo aza kuva hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo atavuze imbwirwaruhame yagombaga kuvuga ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2025. Hanyuma twaje kongera kumubona yibereye hehe Eswatini ari kwizihiza isabukuru y'imyaka 57 yuriya mwami Kingi Muswati wa gatatu w'igihugu cya Eswatini ubwo yarimo arongora n'umugore mushyashya 17. Kugeza saa izi ngizi n'ibindi byose bigenda bibaho bigenda bishinjwa u Rwanda. Ni mu gihe ndaza kongera kugaruka kuri y'amasezerano y'Idoha muri Katari yo kuwa 23 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2025, nkongera nkagaruka no ku masezerano yo kuwa 25 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2025 yo Washington DC. Amerika ivuga ko igomba guhagarara muri iki kibazo kigakemuka burundu hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, hakagaruka amahoro, u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikagenderana. Saha izi ngizi n'abaturanyi bakagira umutekano, nubwo bwose Neva akomeza kugenda abivangavanga azanamo ibindi perezida w'u Burundi. Ariko abandi bari mu murongo wo kuvuga ngo dushaka amahoro hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se hagati y'u Rwanda na Kongo ndetse no mu karere muri rusange. Tereza Kayikwamba rero Wagner ubwo yaganiraga n'ikinyamakuru cyahariya mu Bubiligi yongeye kumvikana avuga ko u Rwanda ruri gukora ibyaha bigiye bitandukanye biriya byose nakunyuriyemo uyu mugabo Jackman Shaban cyangwa minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu nawe yavuze. Ukibaza uti aba bantu barashaka iki ku Rwanda? Aya masezerano hari icyo azageraho i Washington DC? Iby'Idoha muri Katari hari icyo bizageraho? Ese ibyo dutegereje mu Misiri imbere muri White House hari imbere ya President Donald Trump byo hari icyo bizageraho? Ko dukomeza kugenda tubona ibindi bibazo bigenda bibaho. Reba nk'abo bacanshuro baba Colombia baje bagiye kuza bamaze gusinya amasezerano bitwa Blackwater, abo bose bayobowe n'uyu nguyu witwa Eric Dean Prince. Aba bose ukavuga uti ibi ngibi bishatse kuvuga iki cyangwa se birerekana iki? Ese ibi bintu bizarangira gute? Ese biracura iki? Ese ibi ngibi bizatugeza kuki? Ntabwo byumvikana cyangwa se ntabwo byoroshye ubwo nka minisita w'ububanyi n'amahanga niba yibuka neza amasezerano yasinye ari kumwe n'intumwa ya Perezida Donald Trump, Michael Rubio, ari kumwe na ambasaderi Olivier Nduhungirehe w'u Rwanda, minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane w'u Rwanda, basinye ariya masezerano. Sinzi niba yarasinye abishizeho umutima cyangwa se wenda niba yarabikoraga mu buryo bw'impapuro gusa kugira ngo birangire. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo umuntu w'umuyobozi wagiye muri kiriya gikorwa wajya kumva yongeye, hari ijwi ryongeye kuzamuka rivuga biriya bintu numvise yavuze. Ntabwo biba byemewe gushiraho amajwi n'amashusho hano, niyo mpamvu muzajya mwihangana, ariko ntabwo tuba tuje kubeshya, ntabwo tuba tuje kugira ngo duharabike umuntu, tuba tuje kugira ngo twicare turebe ese ibintu birava he biri kujya he. Ibi ngibi rero bikaba byabayeho, uyu mudamu akaba yongeye kumvikana, minisitiri Tereza Kayikwamba Wagner asesereza u Rwanda. Kandi tumaze iminsi muri biriya byose nakubwiye mu murongo wo gushaka amahoro hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. FRN rero nayo imaze iminsi iri gukozanyaho n'ingabo z'abarundi. FRN ikorana na Rusesabagina. Rusesabagina yigeze gufatwa afungirwa hano mu Rwanda, ahabwa imbabazi na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, avuga ko atazongera kwijandika mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi cyangwa se bwo gutera u Rwanda. Hanyuma iyi FRN rero yaje guhabwa inzira n'uyu mugabo witwa Neva. Bikaba bivugwa ko ku itariki
8 n'itariki 9 z'ukwezi kwa gatatu abarundi na FRN basubiranyemo n'ahitwa muri Cibitoke district muri komine Mabaye. Ibi ngibi byagiye hanze byatangajwe. Iyi FRN yagiye ihabwa inzira n'u Burundi kugira ngo baze gutera u Rwanda cyangwa se baze guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ubwo muri kubyumva neza biraza kugaruka kuri wa mutekano wo mu karere muri rusange, aricyo navugaga. Hanyuma ku itariki 3 n'itariki 4 z'ukwezi kwa gatanu mwaka wa 2025 biravugwa ko hari ikindi gitero karundura n'ubundi cyabayeho, FRN igapfusha abasirikare barenga 100. Hanyuma abarundi bavuga ko ngo bapfushije abasirikare 10, ariko hari amakuru anyomoza ibi ngibi avugwa ko abasirikare b'u Burundi ngo n'abapfuye ari benshi. Ni mu gihe bahabwaga inzira n'uyu nguyu Perezida Neva ngo baze guhungabanya umutekano w'u Rwanda, ikindi bagahabwa inzira cyangwa se bakiyunga ku basirikare b'u Burundi bakajya guhungabanya umutekano ura muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku mafaranga babaga bahawe n'uyu nguyu Perezida Felix Tshisekedi. Ubwo bari bagomba kugarura amahoro hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo M23 idafata Goma, idafata na Sake. Ibyo byamara kuvaho bafatanyije n'ingabo za SADC, bafatanyije n'ingabo z'Ababirigi, nizo ngabo z'u Burundi na FRN n'abandi bose cyane, benshi cyane, na Coalition ya FARDC, Maimai, Wazalendo, FDL, ni benshi. Abo bose bamara gukora icyo kintu bagahita baza bagatera u Rwanda. Ariko ibi byose navuga ngo byaragiye biba impfabusa. Inkuru iza gutaha hari igoma ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa mbere mwaka wa 2025 ko M23 yafashe Goma kandi bidasubirwaho. Ubwo wa mugambi wari umaze kugira ute wari upfuye. Ni mu ntore nzasaba inteko ishinga amategeko nci ibirindiro byanjye hano Igoma ndase Kigali. Murabyuka Perezida Felix Tshisekedi yamamaza ibyo yavugaga. Iyo ugiye kureba usanga iyi ntambara ni y'akarere kose. Iyi ntambara ntabwo ari y'ibihugu bibiri, ntabwo ari y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ni y'akarere kose. Akarere kose ubwo yashaka kuvuga EAC cyangwa se ibihugu bigize umuryango wa EAC cyangwa se Afurika y'Iburasirazuba. Ubwo uyu nguyu ni Perezida Neva cyangwa se Evariste Ndayishimiye w'u Burundi. Bari bafitanye umugambi ukomeye cyane na Perezida Cyril Ramaphosa n'ibindi byinshi cyane byose byagiye bibaho mbere yaho. Ibyo byose bafitanye umugambi ukomeye cyane wo kuzaza gutera u Rwanda, ariko byaburijwemo, byabaye impfabusa. Na n'iyi saha navuga ngo byabaye impfabusa. SADC ubu tuvugana ni ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatanu mwaka wa 2025 icyiciro cya 5 kirataha. Bakazagenda bataha gake ngo bazamara kuno kwezi kose kwa gatanu. Urumva ko basigaje iminsi 15, ibyumweru 2 bakaba bashize hara ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyiciro giheruka ubwo batahaga ngo bafatanye ibimonima cyangwa se ibibumbano cyangwa se ibijyanye n'imigenzo ya gipagani cyangwa se imihango ya gipagani bakoraga kugira ngo badatsindwa ku rugamba, ariko se baratsinze. Wazalendo se ko yagiye ibikoresha yaratsinze. Ejo bundi M23 ifata kano gace ka Gatogota karimo ibirometero 72 kugira ngo ugere hariya za Uvira. Habaruwa abawazalendo barenga 60 bapfuye, kandi ngo bakoze iyo mihango ya gipagani cyangwa se ngo bagendera kuri ibyo bintu ngo bibarinda kugira ngo batsinde ku rugamba. Barasinze se. Muri Warikare niba mubyibuka neza, ingabo za Wazalendo zapfuye ari 160. Icyo gihe bapfana n'Ababirigi bagera ku 9, murabyibuka muri rwa rugamba bari bahanganyemo na M23 muri Kivu y'Amajyaruguru. Ibyo twabibagejejeho nabyo. Impamvu nari nkomoje kuri ibi ngibi nuko iyo ugiye kureba usanga
ibi ngibi bari bafite byose navuga ngo ni ukwibeshya, ntacyo byari kumara. Niba utazi gukoresha igikoresho runaka, urambwira ko ibyo bintu wamaze kwishyiramo cyangwa se wamaze kwishyira mu maraso cyangwa se wiyambaza ari byo bizaza bikakugwanirira bigafata imbunda bikarwana? Ntabwo byari gushoboka. Uyu munsi rero n'ubundi wasanga hari agashya gashobora kubaho ntawamenya. Icyo gihe byabaye rero hari ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2025. Hanyuma uyu munsi rero ikindi cyiciro cyaba gitaha, ubwo ntawamenya, turaza kugenda tumenya ibyo ari byo. Gusa n'ubundi ikiriho ntabwo byemeye gufata amajwi n'amashusho, ariko abantu bagira gutya gusa ugasanga bafashe amajwi cyangwa se bafashe amashusho. Izo modoka zitaha za SADC, ibyo bikoresho birimo gutaha cyangwa se izo modoka ziba zitwaye abo basirikare. Gusa ibikoresho nibyo bimaze iminsi biri gutaha cyane, abasirikari bo baracyariyo. Hari igihe kizagera ugasanga abasirikari nibo batashye ku bwinshi, kubera ko ibikoresho bizaba byaramaze kugira gute, bizaba byaramaze kugera hariya za Chato, hariya muri Tanzania, nkuko bikomeza kugenda bivugwa, bakomeza bagenda berekeza South Africa, bakomeza bagenda bagira za Malawi. Ni nyuma y'uko ubwo nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame yari kumwe n'uyu nguyu Cyril Ramaphosa, perezida wa South Africa, bari hariya muri iriya nama yitwa Africation Forum yabereye hariya ya Abidjan muri Cote d'Ivoire. Abantu ngo bari bazi ko hagomba kuzaka umuriro abaperezida bombi nibahura, ariko siko byagenze cyangwa se nta byabaye, ahubwo barahuye hanyuma bahana ikiganza rwose, baravuga bati okay, turi kumwe, duhuje ikiganza, turi kumwe, ibyo abandi batekereza uwo muriro ntawo babonye. Noko ikindi rero kiriho cyangwa se naza kugarukaho, uyu mutekano muke uri kubera hano mu karere k'Iburasirazuba, iyo ugiye kureba cyangwa se mu karere k'ibiyaga bigari, iyo ugiye kureba usanga Uburundi na Nisa ntabwo buramenya ngo ese ibi bintu birava he, biri kujya hehe. Uburundi aho kugira ngo burebe umurongo abandi barimo, ahubwo bwo bwumva ko bwakomeza kugira gute, guhungabanya umutekano. Ariko nta kindi, ni za nyungu bwite za Perezida Neva zibuye kuri agenda akajya gucukura amabuye hariya, cyangwa se y'amafaranga yahawe nk'ikiraka kugira ngo yigizeyo umutwe wa 23, cyangwa se barwane na M23, noneho bazaze kugira gute, bazaze gutera u Rwanda. We biracyamurimo yumva ko na n'isaha bigishoboka ko bazatera u Rwanda, ariko byo byararangiye kera. Ni nka kwa kundi bakubwira ngo ikirondwe kiragenda kikajya ku ruhu kikaruguguna kikaguguna, ariko mu by'ukuri inka yo yaramaze kuribwa kera. Kikaguguna kigira ngo cyumve ko kumva ko harimo amaraso, kinyunyusa amaraso, ariko inka yo yaramaze kuribwa kera. Ibi ngibi wabifata ukabigereranya n'uyu mugabo Perezida Evariste Ndayishimiye, ntabwo na n'isaha arumva ko batsinzwe, ntabwo arabyumva. Na n'isaha akaba gikomeje umugambi mubisha, nk'uko bikomeza kugenda bivugwa cyangwa se bikomeza kugenda bigaragara. Aherutse gutangaza ko ngo afite ibimenyetso ko u Rwanda ngo rugiye kumutera, ngo rwifashishije ngo abahunze bigeze ngo gushaka gukorera kudeta ubutegetsi bw'u Burundi mu mwaka wa 2015. ngo afite amakuru. Mbere yaho yari yatangaje ko ngo Red Tabara na M23 ngo bagiye gutera, ngo bagafata Bujumbura, ngo banyuze mu majyepfo y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ngo nayo azatera ngo anyuze Kirundo, ngo agafata Kigali. Ibyo byose n'ibindi byose yavuze na mbere yaho, byose ni byerekana ko uyu mugabo ashaka intambara cyangwa se gashoza ntambara. Ni mu gihe Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yari yatangaje ko u Rwanda n'u Burundi bari kugirana ibiganiro ku buryo imipaka ishobora gufungurwa, Abarundi bakongera bakagendanira n'Abanyarwanda. Ariko ibyo ngibyo byaje kurangira umugabo yongeye kubisubiza urudubi, ibintu birongera birazamba, barangije baramureka bati mumureke uyu nguyu. Nyuma yaho hari igihe yigeze n'ubundi kugaragara ari kuvuga imbwirwaruhame, bari kumubaza bati se iki kibazo cyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gutya ingabo zanyu ko zatsinzwe iki, ngo icyo kibazo ngo ntago mwagakwiye kukimbaza, ngo mwagakwiye kukibaza ngo ba nyir'ubwite. Urumva yabaye nk'uwipakuriye Perezida Felix Tshisekedi, ariko ni ikimwaro niko navuga, yaramaze kubona ko batsinzwe. Hanyuma bamubajije rero
nta kindi kintu yumva yagombaga kuvuga uretse icyo ati mugende mubaze nyir'ubwite. Ubwo babazaga nde? Perezida Felix Tshisekedi ibiri kuba. Kugeza izi ngizi rero iyi FRN ikaba ishinjwa guhungabanya umutekano w'u Rwanda, kandi ikaba iri guhabwa n'inzira n'igihugu cy'u Burundi. Ibintu rero ntabwo byoroshye mwa bantu mwe, ibintu ntabwo byoroshye, ibintu ntabwo byoroshye hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hanyuma ikindi rero twari twabwiye ni uko M23 nk'uko bikomeza kugenda bivugwa, cyangwa se abantu benshi bakomeza kugenda babyibaza bavuga batari kuki M23 idafata Uvira. Ibyo ngibyo abantu baracyabyibazaho cyane, ariko ni igihe kitaragera nk'uko dukunda kubivuga, cyangwa se mu biganiro byacu byabanje, ni igihe kitaragera. Igihe kizagera hanyuma M23 ifate Uvira nk'uko yafashe biriya bice bindi, cyangwa se nk'uko yafashe iyi mijyi yindi, nabyo izabitangaza biri official. Abandi bakomeza kugenda babihuza n'iby'idoha muri Qatar, bakabihuza n'ibyo Washington DC cyangwa se ibyo muri White House bizaba mu Misiri imbere. Ubwo ni ibyanyu, ni ubusesenguzi bwanyu, cyangwa se ni ku ruhande rwanyu, ariko ni igihe kitaragera. M23 izatangaza ko yafashe iyi Uvira. Hanyuma rero hano mu mujyi wa Kigali nk'uko twagiye dukomeza kugenda tubitangaza, imiryango igera ku 172 yahawe inzu n'umujyi wa Kigali nk'uko byagiye bikomeza kugenda bivugwa. Hanyuma abangaba bahawe inzu rero bakaba bashimye ubuyobozi bw'u Rwanda ko bubahaye inzu nziza, kandi ko bizeye umutekano wa mbere wo kuba muri izo nzu nziza, kuko babaga mu manegeka, cyangwa se batari bafite aho kuba, cyangwa se batari bafite aho gukinga umusaya. Bakaba bavuga ko bagiye kuzishimira no kurindirwa undi mutekano wundi wa kabiri, mbese igihugu cyose muri rusange. Babonye umutekano umwe wo kugira aho barara, kurya iki, ariko none bakavuga bati turanashimira cyangwa se tunizeye ko dufite n'undi mutekano w'igihugu muri rusange, mu gihe turi kuryama hano hantu heza, ariko tukaba dufite n'umutekano muri rusange w'igihugu cyose muri rusange, bizarushaho kuba byiza. Hanyuma rero izi nzu bakaba bazihawe n'umujyi wa Kigali, ariko hakaba harabanje gukorwa igenagaciro. Ubwo ni ukuvuga ngo mbese umuntu bari kumuha inzu bagendeye ku byo yari afite, cyangwa se ku gaciro inzu ye yari ifite, cyangwa n'ibindi byinshi cyane. Hakaba harimo ibyangombwa nkenerwa, harimo amazi, harimo umuriro, harimo igikoni n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye. Hakaba harimo n'imihanda ya kaburimbo igiye inyuzemo nk'uko mwagiye mukomeza kugenda mubibona ku mashusho. Ni byiza cyane rero, ni ikigaragaza ko u Rwanda rurimo kwiyubaka kandi rurimo gutera imbere, bikaba bikomeza kugenda birushaho kuba byiza, cyane cyane nk'imihanda ya kaburimbo igenda yubakwa mu makaritsiye, ndetse n'aya mazu bagomba gutuzwamo abaturage cyangwa se abanyarwanda badafite aho kuba. Ibyo nabyo ni ibyo gushimira ubuyobozi bw'u Rwanda. Hanyuma uyu mugabo yitwa Fatakumavuta, akaba amazina ye yitwa Sengabo Jean Bosco. Akaba yaramenyekanye kuri zina bitewe n'ubusesenguzi ngo yakoraga, cyangwa se ni umunyamakuru ukomeye cyane. Hanyuma rero yagejejwe mu rukiko uyu munsi ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2025. Hanyuma ubushinjacyaha ibyo bumurega, cyangwa se ibyo akurikiranyweho, ni ibyaha birimo gusebanya, gukangisha, kubuza amahwema, gukoresha ibiyobyabwenge, ivangura n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye bifitanye isano nabyo. Hanyuma uyu mugabo ibyo byose akaba yageze mu rukiko rwa Kicukiro abihakana, avuga ko ubusesenguzi akora bumwemerera, cyangwa se umwuga akora w'itangazamakuru umwemerera gusesengura ibyo yasesenguye mu bijyanye n'imyidagaduro, ko nta cyaha cyangwa se ko nta muntu yigeze abangamira. Ibyo rero byatumye urukiko rufata umwanzuro wo kumuha igifungo cy'imyaka 9. Uyu mugabo akaba yari yaratawe muri yombi ku itariki ya 18 z'ukwezi k'Ukwakira umwaka wa 2024. Ibintu rero ntabwo byoroshye mu bijyanye n'imyidagaduro, nabyo bikomeza kugenda biba ibindi. Hanyuma ikindi, RIB ikaba isaba abantu bose bafite imbuga nkoranyambaga kuzikoresha neza bakazibyaza umusaruro. Ni mu gihe u Rwanda rwo ruba rushize imbere
umuhate wo kuvuga ngo reka rugurire abaturage cyangwa se abaturarwanda interinete igezweho kugira ngo babashe kumenya amakuru hirya no hino ku isi, cyangwa se n'abantu bamenye u Rwanda cyangwa se biba biri kubera hano mu Rwanda, ariko izo mbuga nkoranyambaga zikabyazwa umusaruro cyangwa se iyo interinete ikabyazwa umusaruro binyuze mu bikorwa byiza atari ibikorwa bibi. RIB ikavuga ko rero isaba abaturarwanda bose gukoresha imbuga nkoranyambaga neza, nubwo yaba ari urubuga rwawe wigengaho, ariko ugomba kurukoresha neza ukarubyaza umusaruro, ukirinda kubangamira ubuyobozi bw'u Rwanda cyangwa se na bagenzi bawe, abaturage nyine b'u Rwanda muri rusange. Ubu ngubu rero tuvugana bikaba byamaze no gutangazwa ko mu Rwanda hamaze kugera interinete ya 5G cyangwa se interinete y'igisekuru cya gatanu, iri ku muvuduko uri hejuru unyaruka cyane ngo wikubye inshuro zigera nko kuri ebyiri uyu nguyu wa 5G cyangwa se w'igisekuru cya kane. Ahantu rero iyi interinete iri kuboneka ni habiri honyine mu Rwanda, ikaba iri kuboneka aho twita kuri Convention Center. Iriya nyubako ya Convention Center, iyo interinete niho iri kuboneka, ikongera ikaboneka kuri Kigali Heights. Ibi bice cyangwa se aha hantu uko ari habiri, iyi interinete niho iri kuboneka honyine. Ariko MTN Rwanda ikaba yatangaje cyangwa se yizeje abanyarwanda muri rusange ko igiye gutangira gukwirakwiza iyi interinete ya 5G cyangwa se igisekuru cya gatanu, ariko isaba abantu ko bafite simukadi za 4G, nyina abantu bakoresha igisekuru cya kane muri rusange. Ntabwo bisaba guhindura simukadi cyangwa se kugura simukadi nshyashya kugira ngo ubone interinete ya 5G, ahubwo bafite ikoranabuhanga bazajya babikoramo, 5G yawe ikajya kuri simukadi cyangwa se simukadi yawe igakoresha interinete ya 5G nk'uko n'ubundi ikoresha interinete ya 4G. Bafite uburyo bazabihindura 4G igahinduka 5G. Ibi nabyo ni byiza cyane, ni byo kwishimirwa. Ni mu gihe u Rwanda rukomeje rukataza mu iterambere, yaba mu bijyanye n'ibikorwa remezo no mu bindi bigiye bitandukanye byinshi cyane nk'uko mukomeza kugenda mubibona, n'ibijyanye rero na interinete ntabwo yasizwe inyuma. Kugira ngo abantu babashe kumenya amakuru byihuse ari kubera hirya no hino ku isi, ku buryo ikintu, iyi interinete bishatse kuvuga ngo ikintu gishobora kubera i Roma, twebwe kikatugeraho hano, umuntu uri gukoresha 4G kikatugeraho hano mu Rwanda wenda nyuma y'umunota. Ni urugero ntanze kugira ngo abantu baze kubyumva. Ariko iyi interinete ya 4G niba biri kubera hari i Roma, urabona nko muri iyi minsi bamaze iminsi bari gutora papa, kwa kundi umwotsi wazamutse bwa mbere hano mu Rwanda, umunyarwanda bishobora kuba byaramugezeho nka nyuma wenda y'umunota nkuko nari mbivuze. Ariko igihe uzaba uri gukoresha 5G cyangwa se igisekuru cya gatanu cya interinete, izaba iri ku muvuduko wo hejuru, bishatse kuvuga ngo wabibona nko mu masegonda nk'atatu. Sinzi abantu niba bari kubyumva. Amasegonda 3 ibintu birabaye, ako kanya bigahita bikugeraho byihuse. Bivuze ngo inkuru rero abantu bakoresha nk'ubu ngubu, tuvuge nk'urugero nk'umuntu ukoresha wenda interinete y'igisekuru wenda cya kabiri, ukoresha 2G, uwo nguwo navuga ngo sinzi yari, ibintu byazajya kumugeraho, inkuru yarabaye umuranzi kera, inkuru yarashaje kera. Uwo rero no kujya gutangaza ibintu byazajya kugera kubo yabigeneye, inkuru yaramaze kuba kimomo kera, umugani wa babandi. Ariko iyi interinete ya 4G ya 5G ni interinete inyaruka cyane, bikaba ari byiza cyane. Tukaba dushimiye ubuyobozi bw'u Rwanda muri rusange. Hanyuma ikindi ni General Muhoozi Kainerugaba, nawe wongeye kurikoroza ku mbuga nkoranyambaga, ubwo yavugaga ko adashaka kuzongera kubona urwego rumwoherereza ibaruwa y'ubugoryi. Iryo jambo yarikoresheje
ni nyuma y'uko komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu imwandikiye imusaba kurekura utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Uganda aherutse kwigamba ko afungiye iwe. Ngayo nguko reka mbashimire kandi mbabwire ngo mwarakoze cyane kuba mukomeza kubana natwe mu biganiro bigiye bitandukanye mu busesenguzi bwimbitse bwiba bivugwa muri politike cyane cyane intambara ihanganishije umutwe wa 23 ndetse na Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Hanyuma njyewe twari kumwe Emmanuel, ngushimire, warakoze cyane, ukomeze ubane natwe mu bindi biganiro bigiye bitandukanye. Bye bye.